Shasha mwumvishe iriya ndirimbo harimo ndera Queen Cha ngarate te teteza yayindi dumi yabamariye iyo ngiyo. Mva mfite igisaza nanjye kibinkorera we. Igiki? Sorry, nari nibagiwe ko ndi kumwe na radiyo. Mama bebe wanjye arasona. Sha musigaye ujyana telefone ku ishuri. Uyu ni cyusange agomba kuguma ku mugongo baby. Wibe. Injaga. Waranguye se? Ewa, ndumva ndatanabaye imyoto. Twa tugeze ahandi nari gukatira nzi wa. Bralirwa yamennye. Ha! Naribi wowe kupa. Ntega moto se. Yawe n'ubundi ndabizi urenge nako aho ya baby sorry. Sorry nyine ndaje none ahangaha ndaje nze n'amaguru. Sawa. Umva mama ko icyo urakora cyose utarashyira icyo gikapu aho hasi reka mbanze mubwire. Ndabibwira mama. Ubimubwire. Hano yambarira inkweto. Umva jemba naje nazanye ibikoresho byose ewa. Ngo ngomba kujya ku kimapu wala. Nta kintu waza umbwira wowe wambuza. Umva ahubwo wowe ndakuzanira amandazi ufunguye umunwa wawe kuko uri radiyo pe. Oya rwose unzanire nka ka special. Oya ndazana se mwana ni wawe. Nuyizana ndabivuga. Erega ndabizi radiyo asuma. No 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 no. Ayiwe. Ubu ngiye ku myoto. Mva nabaye oje. Nanyweye buride tsikizo iki n'iki umva turagigira ahubwo nitsanga babivuze bumfashije mbanze erega ndi mwiza uretse nze noneho nitera ibirungo urebe ngo ndabe inzobe iki gikara kigende. Ariko mva uri inzobe habe namba kabisa ikigorye nta kindi navuga. Iwe ubwo ndasanga yarambiwe nukuri ko Imana buride yazimaze fatwa. Muri telefone harimo nakosa nari ngoswe harimo noza nyine nze nikoreho ryake ewana. Ayiwe ariko uzi ko mbana n'ikiraya mu nzu. Igiki? Ikiraya awakurenga rega wari radiyo asuma turakuzi. Mana we yega inzobe uziko ndi inzobe habe namba nanjye mbyibonaho. Ndi inzobe nka zero. Kabisa nanjye ndikubona. Reka nze nikoreho ryake urebe ko ntaza nabonyotse. Ikiraya mbaya. Si ibi bintu birambere. None iminwa yombi mbaye nk'ikizima. Kanjyana ibi. Umva baby. Ndaje kanjyana telefone ibindi bikusanye ndaje we gusa nobi. No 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 no. Urumuri Films.